Muraho neza, ndabasuje mwese aho muri hatandukanye ku migabane y'isi. Nimuhaguruke turwanye aka gatsiko X, aka gatsiko kahagurukiye kugira ngo karwanye ubwoko. Erega hari igihe abantu bibagirwa inkomoko yabo, bagasimbuza urukundo indonke, bagasimbuza ukuri ibinyoma. Aho niho agatsiko nise izina rya X kavukiye mu mwijima w'ubugambanyi, inda nini n'umutima utagira impuhwe. Mu gihe abantu benshi bari batewe ubwoba n'intambara igabwa ku bwoko bw'Abanyamurenge, mu gihe bwisangaga mu ntambara baterwa impande n'impande, umwanzi si uwo hanze y'ubwoko gusa bari bafite, ahubwo hari abari bari muri twe, ndetse n'uyu munsi bakiri muri uwo mugambi. Bahisemo kugambanira amaraso, bahisemo kugambanira ubwoko bwabo. Ejo bundi tariki ya 16 z'ukwezi kwa 10 2025 hasohotse urwandiko rwuzuye ibinyoma bavuga ko byakorewe mu Kigazura, nyamara ukuri kwaje kumenyekana ko bari mu Gipupu, iwabo w'umwijima, bakoreraga amabanga yabo yo gukomeza gutandukanya abavandimwe n'abavukanyi. Erega ntabwo twigeze turwana n'umwanzi gusa, ahubwo twarwanye n'agatsiko X kagambanira ubwoko. Gusa n'ubu turacabasaba kugira ngo bagaruke, tubababarire, kuko twamenye ko umutima urwaye w'umwe ushobora kwanduza bose. Twese turi abana b'uwo mubyeyi witwa Imurenge. Nta muntu n'umwe wakagombye kuyigurisha ku giciro cy'amafaranga cyangwa kugira ngo ahabwe umwanya mu buyobozi. Agatsiko X ntabwo ari amazina, si abantu bonyine tuvuga, ahubwo turavuga umwuka mubi ubuzuye, umwuka w'ubugome, ubwibone n'inyungu z'abantu bamwe hejuru y'ubwoko bwose, umwuka udashaka amahoro, ahubwo ushaka kubiba urwango no gucamo abantu ibice. Umwe mu gatsiko X yigeze kuvuga ati: "Aho kugira ngo ubeho muri ino si ntibamenye ko wabayeho, washaka wayibaho nka Yuda Isikariyote wagambaniye Yesu cyangwa Hitler. Ariko se ni iki cyiza cyavamo mu gutanga amaraso y'abavandimwe?" Ariko reka mwibarize: ni iki cyiza cyavamo mu gutanga amaraso y'abavandimwe? Ni hehe amahoro y'ubugambanyi yigeze kuboneka? Ariko se Yuda yabonye amahoro? Hitler yagize amahoro mu mutima? Ugurisha amaraso y'abavandimwe nawe nta mahoro y'umutima we yagira. Ariko umwijima ntiwaba aho urumuri ruri, kandi urumuri rw'Abanyamurenge ni ukuri n'urukundo rwabo. Nubwo agatsiko X kagerageje gufatikanya n'umwanzi gusenya Umurenge, ntabwo bizagakundira, kubera ko ubumwe bwacu bukomeye kurusha ibinyoma byabo. Nubwo bavuga babeshya, ukuri kuzahora gutsinda, kandi bazakorwa n'isoni. Twahisemo gusenyera umugozi umwe no kubaka Imurenge y'amahoro, aho amarira y'abacu azahinduka indirimbo. Twibuke ko umwanzi akomera iyo dusa n'abacitse intege, ariko iyo twiyunze turusha imbaraga icyahaguruka cyose kuturwanya. Agatsiko X kubaho byo kariho, ariko ntabwo kazatsinda, kuko ubumwe bwacu, urukundo rwacu n'ukuri bizahora birusha ingufu ikinyoma icyo ari cyo cyose. Afande General Rukunda Michel Makanika yaravuze ati: "Iyi ntambara tuzayitsinda, kandi tuzayitsindana ishema, kandi amahoro nyayo azagaruka bidatinze." Duharanire ubumwe, duharanire ukuri, duharanire amahoro. Mugire ibihe byiza.